Masha, hagarara aho bugingo, hagarara aho. Hey, hagarara aho, hagarara, hagarara. Data we, data we, ubarenze, ubu yabarenze hano koko. Ubu ntabwo ari muri bino bigori, kanze mushakishe. Nkunda igicitse birarara. Shanari b'Imana uzi uvuye hehe? Mbaye mu rugo mwa. Sha, nanjye mvuye byingiyi nyine mana. Ni akaboro uheruka. Akaboro wapi mwana, nari mvuye gucomora uturayi ariko bari turikiye. Uturayi? Yihorere mana. Uturayi. Ii. Reba nanjye ibipira byanjye. Nimba nawe ni umupira none ubwo nyine ngewe rukumva nari mvuye kubyiba kubera hariya hirya hari aho twari twokeje ka runonko, nari ndi kugira turagatatura saa sita wawe. No kute wanambwira naryo regesa. Oya nyine ngewe sisita agafone sinarinda guhamagara. Afani mwana naguze ko ejo ntibakanyibye bagenzi banjye. Barakakwibye? Sha, byihorere. Mwana nubwo bukene mbuhagazemo utyo nyine. Harya ngo agatelefone barakibye? Sha, byihorere yuko utabizi. Wasanga nako ngako ari njye bagafashe. Uvuze ahita urobora wewe. Nyine oya ntabwo ari njye wayibye, ni ukuri. Ngize ngo niwe mpita nkurobora. Njye wayibye pe i? Ninde? Ntabwo mbizi. Cyangwa nawe none se urimo ko sha? Ntabwo Ntabwo ari urimo. njyewe wapi. Ntabwo urimo. Ntabwo ari Mbasha njyewe. vayo hano. Oya mwana, ntabwo ari Vayo njyewe. hano, vayo hano. Mwase wande ku Aha, nahise muboneye mwana. Ntacyo mwa. Mwambwira. Cyamara nagize mubone. Nako umujamanyi ibi biraya bimaze byombi. Ka Rwanda. Aho cyinshi cyanga. Cyo kugishaka vuba. Mama, kwajya aho. Bye.